Breaking news. Breaking news. Sache tombe. Ambwingo sache aka kanyu tuvugana ivuyemo asore bamaze kwita. Sache kuko akanyu imaze kuvamo? Sache avuyemo. Mhm. Bo umuzentra tutakana bitaza mutombara. Yego. Umeze utumeze ute? Birakomera. Ehe, ngo noneho de sache deja tombe. Tombe. Ari kuri. Akubwira gaburiya umuntu abafite amakuru ariko adashaka kuhita ibintu babiki tunganyo hirya yego noneho buriya abantu iyo babwiye ikintu bahana fact nibwo biba byiza cyane kurushaho nibyo byiza ababyita ngo ni ibihuha abone bakabyita ngo ni ukogeza ubundi urabare kukuri ko kuri tele kukwigaragariza rwose nkurikije amajwi y'abaturage ari kuva isake Borete na mazgua here kuma videos.